yewe Kayiranga Emmanuel maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Umutoni Janvier umbere umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi tukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya yewe Umutoni Janvier maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Kayiranga Emmanuel umbere umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya n'amategeko nemeje ko kuba bashyingira uko amategeko abiteganya ariko umugore mwiza we umuhabwa n'Uwiteka ishimwe witere hejuru kuko ubonye umufasha ugukwiriye yerezwe neza atozwa umuco mwiza n'ababyeyi bebeza urugo rwanyu ruzaba nyabagendwa muzabyare mase mwose muza amata ku ruhimbi ntimuzigere mwiheba mufite Imana w'umujyanama mu gihe gikwiriye n'iki yavuze yuko wowe uza sikaso nayo ukihitira umufasha ugukwiriye mu bana karamata Uwiteka Imana ihoraho yabahaye umugisha kuko muhesheje umuryango icyubahiro ariko umugore mwiza we umuhabwa n'Uwiteka ishimwe witere hejuru kuko ubonye umufasha ugukwiriye yerezwe neza atozwa umuco mwiza n'ababyeyi bebeza urugo rwanyu ruzaba nyabagendwa muzabyare mase mwose muhoza amata ku ruhimbi